Yageze hano se? Yageze hano avuga ngo ashaka mukuru murumuna we. Cyangwa ni umuzimu hari wowe wateye hano wa papa.
Yavuze ko muvukana. Papa ko atigeze yitwa pangara singi niba ari mangara singi. One diamond. Ameze nk'aho n'inzoga wajya ngo wose. Ako yakashura ko ari yaba yavugaga n'amaringa. Ngo se n'inzoga. Ngo se n'urwagwa ngewe. Avuga n'iringara nka kumuvuga neza neza na bya biringa. Iringara ryo rivugwa n'abantu benshi. Se yakoresha. Se mangara singirwa namenye ruba. No muri famiye iwacu no kugaba sogokuru. N'abadato wacu bose. Nta mangara singe wigeze nigeze numva. So rero ubwo nimba atari ari mucunge n'ikizagaruka wasanga n'igiteka mutu. Ahubwo uwo ni dayimoni wageze aha rakadashwe. Kose ko musa. Abare cyane. Ahubwo mabuja inzara iranyishe nari mu bintu byo guteka uti buryo vafu buzukuru wari waduhangakishije ku gisago ta gikobwa dukora ndetse nago cyatuye gye kirebe harango cyo kiri ku mesi ibintu kibitarangira sifura muri to kimwe zutera ekwa gikobwa Şaka hano, mübdüğümü ucuna vurucaydı. Fatih çay ise, sıkıcağım okus. Mugat şura olsun ya ko. Son, ni mücim muyumuzdan hiç ayında çutan ya kuyemira. Onu var, muayemin o tabi çutan ya kuy, ranca kuy te gurtar. Kambere umusazi ukasara buri kimwe kibazo cyane. Ose ruse iyo bikona twabanye koko utanguza amata. Ndiri mu mvura mu magende shakubitse banga. Yeka ibanga ari kuri imwe ryihariye kuryo bigucitse wambona. Ibanga cyangwa ushaka guhakura wa muturanye. Ntabwo amuha. Muhase muha ibiki. Kose je ndiyo wanga najya gukora nkakubitsa. Ntabwo ari cyo ushaka kukubitsa. Kandi mbumva uzarivuga umbwiye mbyihundire. Aka mabusha ngewe sekre na mutema. Ibanga ku mutima sekre penza bomba ku mutima. Kuvuga ku mutima. Ntabwo njya nkwizera. Ikibazo cyawe usinze ujya uhubuka. Ibintu byose ukabivamo ukabigira blague ugasinda ugasara. Ukaba ryagucika ukarivuga. Yaka nakwica. Tumuntu kwaba yanguye ku gacupa gusa. Tubona ngiye nari umuntu w'umugabo wa mira ibanga. Na ndani penza na katari bosona uzi ona mitsibanga mabushi nge ha ngire rero ndashaka ngo mbabarire na zombi here ari kuvuga ngi nyine umva nyine nkubwire suko nari nabaye umusilamu mu byose by'inzoga na mvuyemo kose ari kushibaza kundi gutwanya primusi n'undanagitse gipirimusi no kuri primusi no no burya ya za primus papa ari hanumaga imwe yanumye nkayimarira mu nzira kumbe niwe papa ari yabaga zizani akumva ikibazo gihari uranze nyine yonye narambwe ngusinze ugiye no gutekereza ijambo primus mu kanwa kanjye kandi yakwa ndumva meze nabi icyaka cyanyishe ndumva byibuze niyo nayihumurize kusorundu mugabo yakomenyereza primus ko nzabi iya kamuri kikoko reka mbaze mu kintu kimwe nini
ntabwo nshaka kumenya ko ngiye kuzimu namwe kari karakonyine kamwe ngiye kumwatambireka kandi byanze no kunduva nyishaka kanabuza umuntu nyitume simbyo kubona cyafiyete mubona kigira umuntu kiranikiwe nyine cyahita cyasama niyo mpamvu rero umenya abantu babagabo ko twebwe tugiye rero yakaba impamvu bikubwira bityo twavuye mu cyaro uri hano kubera njye umugabo wanjye naramukamenye ko nsigaye nywa pirimunsi nzakwica ndakwinginze buri munsi buri gitondo nk'uko nyine uzi abantu bagemura amata nawe ujye njye muri igipirimunsi gishyushye ukizane niyo naba nsinziriye ugishyire munsi y'igitanda ubu nawe wamenye ukuntu inyota iryana wamenye ukuntu icyaka kiryana mabuja kandi kugira umuntu icyaka kiryansi nge ndi kunywa inzoga kubera icyaka mfite ntabwo ari icyaka mfite ahubwo se niba atari icyaka ni umwana wanyweye ji kandi yaka njye mbona mama wawe yaragutwitiye mu kabari ari mpamvu ukunda inzoga cyane cyo kuri Imana izarinda akana kanjye gukunda inzoga. Oya mama we yamiranguzaga urwago. Ikintu cyo kuyinzanira. Kuko amafaranga. Ikintu nzanire uyu munsi nashize mu iso nayahisha ahantu mu ipango. Kira. Buri munsi ndwaye bitanu. Ujye ungure ebyiri eshanu ushaka ahantu zishira. Buri munsi ujye unzanira igipirimusi kimwe gishyushye. Asa mabuja ko wihaye ikire yawe iminsi itanu koko ubu njye nzaba ndi kumukiko kuratangiye nusura ujya nkureho amafaranga maze uzamba wenyine njye nicwe n'inyota nusura ujya nkureho amafaranga wowe se umugabo wawe wabuze amafaranga ko ujya kumuha se ngo nayiki yayabyeri ko nanjye urumva nibanga nanjye ugomba kumva komisiyoneri komisiyoneri si bona ugomba kurya ubundi kukwitabaza nawe ugiye gutangira kunsonga ubuze ndi gukura amafaranga ubu njye ndamugabo wawe arayafite uramwe wenyine se maze tuza tuyisangira habaho dupeti yabaho twa peti pirimusi tubaho turari pe kagura angahe magana ane ujye ukuramo tubiri rero inkuru mutubiri tubiri akangira kawe ubwo aya nayo iminsi ine nanjye ujya iminsi itanu iminsi itanu yego yakumva urabike neza si uyarye abushyitsi nyuma ntabwo nzabivuga ariko ntabwo narenze ko nawe bamenye ukuntu inyota iryana shaka ugire ko kunjurira humura nzakubikira ibanga ntabwo papa hari azabimenya ntabwo yamenye rwose ntagire ukiza ndetse icyaka kiranyisha ntuzanire igikonje se igishyushye igishyushye kandi nsimbuke nyiza kandi kwaje nyine ibanga rya danje kwa pura kwaje ndarizana hano mu kwaha nta n'uramenya aho nanyuze ndahamagara ndi mukabyara n'uyu papa yaranyumvishe Katarina!
Erere naringa tangare na kandi. Kumbi ni wowe. Kuva cyaje nagurata. Aho nase ni passport n'ufari. Kumwe nka kagajinga. Hano ni kwaswe cyane kwanye ko uzu uhabira gushye. Uzu wahinjije mu hano. Shinga iryo no. Aho ni ndo gushize. Bimbe n'urutege. Ni ndo gushize. Ni ndo gushize. Uramurizi, uramushinzwe. Uramunge ni ndo gushize. Vanu rutege dimbere. Ya ngureke na uje kunyara n'ubwiro wagushije hano. Ngira nyine waguhisha. Nako ni mukazo. Ni mama. Mhm. Gatere nagiye kumwanga byikubye noneho. Shaya n'umwange. Shikora je kunyama. Ari kwita tahuru. Mhm. Ndagiye ko twasekha. Vane tejye dimbere. Kamwe imbere yo kunyenderi. Icha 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 parero. Ari na kuniga. Sko yaza ngakusanga na kuniga ni nawe. Suchiri mupira. Awe nabuchaka gura nabuchaka gura nabuchaka gura. So kugendere. Ndo narutwa. Twara. Ndeba bonje kugushisha. Uritse wa mukunda. Ntago bindeba. Ngamabye. Ndamenye nyare ko namenye hanze nazo banyara. Biyahure. Mom. Janye nawe ugiye kurangirira. Abaye iki? Ba muzi ko mbivuga. Arubaye iki? Simo kukigira umu, kukigira umuga kabye. Nakoze iki kumbwira nabi? Kubizi ko buri abakobwa ubwo winjiza hano nta kanga kagukunda. Sa hari agakobwa kari muri uru rugo? Nta n'umwe kwifuriza ibyiza uyu bintu. Hari rwose nta mukobwa n'umwe uhari. Icyo nicyo ndi kwanga mama. Ngo waramwirukanye? Naramwirukanye. Ntabwo wamuhisha muri hara. Ngo kuki? Ni ba kwa fiyete. Ntabwo wamuhishamo. Kesha siramwirukanye. Ngira ijambo rimwe ko Kesha nawe uri muri uru rugo. Ibyo bintu bikwiye bya Kesha. Hitamo njyewe cyangwa Kesha. Ntabwo nawe muri urugo Kesha rimwe. Arahari se? Ngiye kwigenderanya. Uyu ari uracyabihakana mama ko adahari. Mama mbwira arahari cyangwa ntawe uhari. Reka njye kumwirukana basi. Njye kumwirukana. Utanya no kundyavuka. Kesha, ndavuze ngo zingu twa twose twose uzi kugi. Uwazanye hano ugende. Ukabaze mbanze nifite ngo cyane. Mama murese. Bora bihore. Umukurije kanagire ku rujo. Shaka gusorwa gusorwa hano n'inkwa. Zani inkwa. Zani inkwa. Sana. Nutwaye. Sok çıkma. İmyenda uzambara indi uzanagurira. Mama imyenda yanjye mwagapfa. Katari. Katarina. Katari. Mama imyenda yanjye. Ndana ubwoko buru. Subu ndagwahe koko. Mwanumbimwe. Wakibutse urwaba twasangiye koko. Dağma bir yer yakamdan. Ekeyim o bimba primus. Tamam mı?